izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Ngushimire ko ari wowe uhora undagira, ukandinda ntari uwo kurindwa, ukantabara ntari uwo gutabarwa. Ngushimire Yesu. Nzi neza ko ntawe kwiyambaza ngo umutererane, nzi neza ko ntawe kwiyambaza ngo ujye kure ye, uhora iruhande rwe. Yakutabaza ukamutabara, uko niko ngusabye Mwami, kugira ngo wongere wiyereke abana bawe, wongere ubatabare Kristo. Abari mu ngorane z'indwara, abari mu byorezo, abafite ibibazo bitandukanye, kugira ngo bongere bakubane Mana. Sinabona uko nkuvuga Yesu, sinabona uko nkuvuga, sinabona izina nkwita. Waratwitangiye ujya mu kigo cyacu, ibyo ari kutugirirwa bari bigirirwa, uduhuza n'Imana. Warakoze Yesu. Nsabye umugisha umuntu wese wakumenye, ufata umwanya uko waba ungana kose akakuvuga, agakora igikorwa kigusingiza, agakora igikorwa kiguhuza nawe. Umugisha Mwami, ndakwinginze Kristo, wongere uturagire, wongere utugereho mu buzima bwacu, mu bikorwa byacu, mu ntambwe zacu, mu byo dukora byose. Utwigarurire, uturindishe ukuboko kwawe, ikiganza cyawe cyongere kidukoreho, twongere tukubone Mana. Turifuza kubana nawe bishyitse, turifuza kugukorera, turifuza kuba muri wowe. Uri Imana ishobora byose, ntawakwiringiye uzakorwa n'isoni, ntawe uyobora ngo umuyobora habi. Uyoboye agendera mu mucyo, akagendera mu nzira nziza. Uko niko nsabye ngo twese tuyoborwe nawe Yesu. Uragasingizwa Nyagasani, uragahora ku ngoma, uragahora uganje Mwami w'abami. Ibiremwa byose reka bigusingize, ibiremwa byose reka byongere bigutaka ubwiza bwawe, kuko uri Imana itajya itwibagirwa, uri Imana itajya idutererana. Ntacyo twaburiye mu maboko yawe, niyo mpamvu tuzahora tugushikamyeho, tuzahora turi kumwe nawe Mwami. Reka amahanga yose azavuga ineza yawe, reka amahanga yose azavuga ibyiza byawe, kuko hari abamenye ko izina ryawe rikiza, izina ryawe rivura abarwayi, izina ryawe rirengera impabe. Warakoze Yesu. Reka uwunze umutima nawe yongera kubone mu buzima bwe Yesu, yongera kubone mu byo akora byose Nyagasani. Reka yongera kubone mu ntambwe ze, yongera kubone mu bikorwa bye, yongera kubone mu buzima bwe. Abone neza yawe, abone kugira neza kwawe. Urakoze Yesu. Reka imbaraga n'ubuntu bwawe biganze ku bana bawe, abagutunganiye bahora batuje. Reka amahoro n'ibyishimo utanga bigaragare ku bawe. Reka ineza n'urukundo rwawe byongere bitugereho, twongere turirimba ineza yawe, kuko tuba hafi igihe cyose. Nta na kimwe kitubaho utakizi, nubwo twahura n'ibigeragezo tuzi ko uri kumwe natwe, kuko twe twahiriwe tukakumenya. Tuzahora turirimba ineza yawe Nyagasani, tuzahora mu mababa yawe Mwami, tuzahora turirimba ko waducunguye, tuzahora turirimba ko wabanye natwe, tuzaririmba ko watwitangiye. Uri Umwami usumba abami. Reka tujye tukuririmba, tukuvuge hose, kuko uri Umwami, uri Umwami wabanye natwe mu bihe bikomeye, uturinda tutaraba kurindwa, udutabara tutaraba gutabarwa. Ubuse twakwitande Yesu, ubwiza bwose urabuharaze, icyubahiro n'ikuzo byose ni ibyawe Nyagasani.
ugahora uganje, harakabaho Imana yakuduhaye, harakabaho umutima wawe, umutima mutagatifu wemeye kwakira ijwi ry'Imana ukaza kuducungura. Warakoze Yesu, warakoze Mwami. Reka isi yongere ibone amahoro, reka isi yongere yakire umucyo, reka isi yongere yakire imbaraga, amahoro n'ibyishimo byawe. Reka isi yongere yakire ko ari wowe mukiza. Yesu, ngwino tubane. Turagutumiye mu buzima bwacu, turagutumiye mu bikorwa byacu, turagutumiye intambwe zacu ngo uziyobore, ubane natwe Yesu. Twamenye ko kuba muri wowe ariho ibyishimo byose biri, ariho amahoro yose ariho umutuzo wose twawusanga. Niyo mpamvu tugutakambiye kugira ngo wemere kubana natwe, wemere kugendana natwe, wemere guhorana natwe, utwemerere tubarirwe mu ntore zawe. Mana nzima, Mana y'amahoro, Mana y'urukundo, Mana igira neza, twongere tukubone, tukugireho umugisha, tubane nawe bishyitse. Urakoze Yesu, komeza utuyobore, tuyoborwe nawe, tugendane nawe, tureke ugushaka kwawe kube kuri twe, aho gukora ibyo dushaka, ahubwo dukora ibyo tubwirije. Reka amahoro n'umugisha abe kuri twe, dukomeze tubane nawe kandi tukugumane, tugume hafi yawe, kuko ibyago biruta ibindi ari ukujya tutumva ijwi ryawe. Urakoze Yesu, urakoze Mwami, urakoze Yesu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen.